igitera gutwitira inyuma y'umura n'ibimenyetso byabyo. Nyuma yo gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye, iyo umugore atari mu gihe cy'uburumbuke kandi nta kindi kibazo cyamubuza kubyara, habaho gutwita. Kugutwita ubusanzwe kubera mu miyobora ntanga, icyo gihe urusoro rufata inzira irumanura rukajya gufata kumura aho ingobyi ifata, nuko umwana akaba ari hakurira. Ku rundi ruhande nyamara harya atari ko bigenda, ahubwo aho ryagi ryahuriye n'intanga ngabo mu muyobora ntanga rikaba ariho riguma. Iryi kandi rishobora no kumanuka rikajya hasi ku nkondo y'umura, nk'uko rishobora no kujya ahandi hakikije ibyo bice. Ibi nibyo byitwa gutwitira inda inyuma y'umura. Ubusanzwe iki ni ikibazo gikomeye cyane, ndetse gishobora no kuba cyanabyara urupfu mu gihe kidakemuwe hakiri kare. Muri iki kiganiro tugiye kuganira ku mpamvu nyamukuru zitera gutwitira inyuma ya nyababyeyi, ndetse n'ibimenyetso bibigaragaza. Muri iki kiganiro kandi turamenya n'ibyo wakora ngo ugerageze kwirinda iki kibazo, nubwo akenshi biba utabigizemo uruhare. Reka dusobanukirwe impamvu itera gutwitira inyuma y'umura. Ubusanzwe akenshi gutwitira inyuma bikunze kubera mu muyobora ntanga, aho urusoro rwigumiramo ntiruhave. Ibi biterwa n'uko imiyobora ntanga yangiritse cyangwa yabyimbye ku buryo isa n'iyifunze. Indi mpamvu itera gutwitira inyuma ya nyababyeyi ni impinduka mu misemburo, ndetse no kuba urusoro rufite ubumuga cyangwa ruremetse nabi. Ku rundi ruhande hari ibyongera ibyago byo gutwitira inyuma y'umura, by'umwihariko atwavugamo kuba na mbere waragize ikibazo cyo gutwitira inyuma y'umura. Indwara zandurira mu myanya ndangagitsina nk'imitezi nazo ziri mu byongera ibyago byo gutwitira inyuma y'umura. Indwara za karamidia na mburugu zishobora gutera kuziba cyangwa kubyimba kw'imiyobora ntanga, no kugutwita bikabera inyuma y'umura. Ibinini bikoreshwa mu kuboneza urubyaro bizwi nka microlad bikunze gukoreshwa n'abagore bakibyara kugeza umwana agejeje amezi atandatu, nabyo bishobora gutera gutwitira inyuma y'umura. Impamvu ni uko ibi binini byo kuboneza urubyaro bihungabanya ukwinyeganyeza kw'imiyobora ntanga imbere mu mubiri. Ikinini kirinda gusama gikoreshwa hatarashira amasaha 72 nyuma yo gukora imibonano mpuzabitsina nacyo gishobora kubitera iyo gikoresheje ariko ukarenga ugasama. Gutwita nyuma yo guhabwa imiti ifasha gutwita, kimwe no kuba warateretswemo urusoro in vitro, nabyo bishobora gutera gutwitira inyuma y'umura. Kuba umaze igihe kinini utarasama nabyo bishobora gutera gutwitira inyuma y'umura. Kuba usamye bwa mbere urengeje imyaka 35 nabyo bishobora gutera gutwitira inyuma y'umura. Kuba warabazwe nyababyeyi nabyo bishobora gutera gutwitira inyuma y'umura. Kuba warasamye nyamara ukoresha agapira agashyirwa mu mura gakozwe mu muringa nabyo bishobora gutera gutwitira inyuma y'umura. Nubwo busanzwe bidakunze kubaho ko wasama ukoresheje aka gapira, ariko iyo bibayeho uba ufite ibyago byinshi byo kuba watwitira inyuma y'umura. Kuba unywa itabi mu gihe uteganya gusama nabyo byongera ibyago byo gutwitira inyuma y'umura. Reka dusobanukirwe ibimenyetso uzabona ukamenya ko watwitiye inyuma y'umura. Gutwitira inyuma y'umura bifite ibimenyetso bigendana nabyo, kandi bisaba guhita ujya kwa muganga ukibona kimwe muri ibi bimenyetso tugiye kubaganirizaho. Ikimenyetso cya mbere cyo gutwitira inyuma y'umura ni ukubona amaraso ava mu bwambure bwawe kandi ukaba uribwa cyane mu kiziba cy'inda. Aha twongereho ko kubona amaraso make, iyindi kiri ntoya, ibi ni ibintu bisanzwe, gusa iyo bijyana no kuribwa biba ari ikibazo. Bitewe n'aho urusoro ruherereye ushobora no kumva uribwa intugu kandi ugashaka kwituma kenshi.
uko igi rizava mu mwana rikomeza gukura rishobora gutera umuyobora ntanga guturika. Ibi bijyana no kuva cyane kandi uviramo imbere. Ibi kandi bijyana no kuremererwa umutwe no kugwa igihumure ku buryo utihutishijwe kwa muganga hashobora gukurikiraho urupfu. Uko urusoro rukura rutera guturika kwaho ruri, bityo mu gihe utwite ibi bikaba usabwa guhita ugana kwa muganga bakakuramira byihutirwa. Zirikana ko inda iri inyuma y'umura nta buryo na bumwe bubaho bwo kuyiramira ngo izavuke. Kwa muganga nta yandi mahitamo baba bafite uretse kuyikuramo kugira ngo baramire ubuzima bw'umubyeyi utwite. Reka dusobanukirwe uburyo wakwirinda gutwitira inyuma y'umura. Ubundi hari ibyo utabuza kubaho, ariko hari ibyo wakora mu kugabanya ibyago byo gutwitira inyuma y'umura. Niba uteganya gutwita, wahagarika kunywa itabi niba usanzwe urinywa kugira ngo wirinde gutwitira inyuma y'umura. Irinde indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ukoresheje agakingirizo. Niba ukorana imibonano mpuzabitsina n'abagabo barenze umwe kandi n'umugabo nawe abigenza uko mu kurinda umugore we. Ushobora kongera gukurikira iki kiganiro kugira ngo usobanukirwe neza kandi ugirirwe akamaro n'ibitumaze kubaganirizaho. Dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara zibasira umubiri, imiti ikoreshwa mu buvuzi ndetse n'ibiribwa, tukamenya intungamubiri umubiri wacu ukeneye. Abatabizi bicwa no kutabimenya, bityo abatarabimenya bicwa nuko batarakura subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora, nyabuneka kanda subscribe kuko ni ubuntu, kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye bizajya bigufasha kubona ibiganiro bishya tubategurira. Wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga yaba Facebook, Instagram ndetse na Twitter. Ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane, ubaye wifuza kugira icyo utubaza, udusobanuza cyangwa kutwunganira ku ngingo iyo ari yo yose, nyaboneka twandikire muri comments turasangira ibitekerezo. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like ubundi ukore share ubisangize n'abandi kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro Ukwirinda biruta kwivuza. Amahoro y'Imana abane namwe, tubifurije kuzirikana ko amagara ari ubukungu.